ndibuka neza yaravuze ngo niba uzi ko ufite musaza wawe w'intera hamwe, niba uzi ko ufite muramu wawe w'intera hamwe, cyangwa se ukaba ufite nyokorome so wanyu nyogosenge, kuko n'abagore tubafitemo ko nuko yabivugaga ngo kaminuza uzamura urutoki urushyire hejuru unatubwira uwo muntu tuguha akazi, uhabwa akazi ko kujya kwakira amafaranga y'ibishingwe aya ngaya bita ay'isuku muri karitsiye. Hari ibigenderwaho cyangwa se hari gahunda zimeze ubona ko zirimo ivangura ryeruye rimwe ritarya umunwa ridahishahisha. N'icyo gihe rero niko byari bimeze. Ntituzajye dupfa ubusa ngo nimvuga bamwe ngo uhite wumva ko mpagaraye ku ruhande rwawe, ntabwo ariko bimeze. Cyangwa ukanshyira ku rutonde, abashinzwe gushyira abantu ku rutonde, cyangwa se ukajya ugenda ukavuga uti uyu mugore nawe yaje, mutega amatwi mwumve ibyo arimo kuvuga, kancecekesha. U Rwanda ni isi, kandi u Rwanda uburyo ari isi mugiye kubibona noneho uburyo u Rwanda ari isi. Imbuto nziza ibiba amahoro izava mu Rwanda, izamuke ikwira isi yose, icyari intambara gishyirweho akadomo mubireba. Agahanura akavuga yarangiza akitwa ataratanga intsinzi. Twarakosheje ngo abuzukuru bamagane ngo bahagurutse, ariko we ibintu murimo murabizi. Umuntu wese kuri ino si azakizwa n'igiti cyameza havuka. Roselle cyangwa se bisap cyangwa nanone hibiscus. Ikindi kirimo na gace gato kakayiko ka poivre noir. Urumva bagomba guhohotera abandi, uramuhohotera umuhora aho yaturutse, uramuhohotera umuhora aho yakuriye, uramuhohotera umuhora ukwasa isura, uramuhohotera umuhora umuryango avukamo, urishyira hejuru kubera yuko wumva ufite isumbwe ku bandi. Kubera iki ko ejo n'ejo bundi kino gitaka kizadupfundikira, kino gitaka iki dukandagiyeho hari igihe kizasama kitubike. Il ne va pas t'excuser comme ça. 2021, tu ne vas pas avoir des excuses. Et puis l'homme averti en vaut deux. Essayez d'imaginer qu'ensemble on pourrait tout changer. Ce serait tellement beau dans un monde nouveau, sans retenue et sans haine. Pour la vie, on serait peu fort demain si on pouvait se donner la main, d'accepter nos différences. On pourrait imaginer qu'ensemble on pourrait tout changer. Ce serait tellement beau dans un monde nouveau, sans ces barrières qui nous freinent, sans retenue et sans haine, on serait tous unis, tous ensemble pour la vie. On serait plus fort demain si on pouvait se donner la main. S'il n'est pas facile, on finirait toujours par y arriver. Maintenant, si on se rapprochait, on aurait tout s'aimer. Ce serait tellement beau. Dans un monde nouveau, on se règne, il nous freine, tenus et sans haine, on serait tous unis, tous ensemble pour la vie. On serait plus fort demain si on pouvait se donner la main.
serait tellement beau. Dans un monde nouveau, sans ces barrières qui nous freinent, je vais se donner la main. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents, selon le climat, selon le temps. Abantu muri mbanjije wenda guhera ku bantu muri mu bice birimo ibibazo bitandukanye kuri no se, hari ubushyuhe, hari intambara, hari imidugararo itandukanye, mbese hari inzara, hari sinzi niba hari imyuzure, ariko wumve ko aho uri hose ku isi hakaba hari ikibazo runaka, aho uherereye banje kukwihanganisha. Iyi ni I Can TV, aho tuganira byinshi bitandukanye bitewe n'igihari, bitewe n'uwo mwakiriye uyu munsi ni njyewe ugarutse. I Can ni Ingara Creative Arts Network, aho duteganya kuri ngiri ari huriro ry'abahanzi batandukanye mu nzego zitandukanye z'ubuzima. Moto yacu ni Make Your Home a Pharmacy. Iyo uvuze ngo a pharmacy, abantu benshi bumva nyine farumasi y'imiti iri ikorwa mu nganda, ariko farumasi navuga ko ni ikintu cyagutse cyane, pharmacope cyangwa se nanone nyine farumasi, ikintu cyo cyifashishwa mu kuvura. Abantu nanone bumva ikintu cyifashishwa mu kuvura umubiri, ariko twebwe tuvuga duhitamo iyo moto cyangwa se tuyihitirwamo, kuko ntabwo twayihitiyemo. On a été inspiré. Wenda nimbivuga gutyo nabwo abantu bari bumbaze ngo tu as été inspiré par qui? J'ai été inspiré par Dieu, kuko niwe muremyi wa byose, par le Seigneur, par le Tout-Puissant. Niwe muremyi wa byose. Nitegereje ibyo yaremye, nkareba uburyo bitanga ubuzima, nyine nkareba uburyo buri kintu cyose cyunganirana n'ikindi. Naravuze ngo iyi ngiyi ikwiriye kuba inzu y'imiti, atari imiti ivura umubiri gusa, ahubwo imiti ivura roho, imiti ivura ubwenge, imiti ivura no mu kugeza no mu bugingo. Niyo mpamvu iyo tuganira tutagira ikintu tuganiraho ngo tuvuge ngo iyi ngiyi niyo topic yacu. Ejo uzumva baje basetsa, ejo bundi uzabona abandi baza bakuririmbira, niba ucya ubone baje baguhereza bakubwira umuti ukoreka, mu gitondo bagaruke bakubwira uko ibyo kurya bitekwa, nuko nguko nyine. C'est la vie. La vie c'est l'art, et l'art c'est la vie. Ni art of living nyine, ni uburyo bwo kubaho, cyangwa se ni ubugeni mu bijyanye no kubaho. Ntuze gukangwa rero nuko ubona hano twacanye. Uyu munsi twiriwe dukora utuntu tumeze nk'imitobe, bituma haza twadusimba nyine. N'ubu ndi kutubona ducaracara, ariko iyo wamaze gucana gutya uba watwirukanye. N'impumuro birumvikana nayo tuba tuyikeneye. Ubwo rero muri iki kiganiro tugiye kwibanda ku ngingo nk'eshatu. Ingingo ya mbere turibaza, ese birakwiriye gusengera isi ngo igire amahoro? Niyo mwabonye ko natangiye ndimo kuririmba, nahoze ndimo kumva indirimbo y'umuhanzikazi witwa Lori. Nawe ndayigutuye iyo ndirimbo, ujye uyumva, bayita Se donner la main. Niyibutsaga neza amagambo arimo, harahavuga ati yaba byashobokaga ko duhana ikiganza, hejo hari kuzaba heza. Ese avugamo ibintu byinshi. Nigeze no kwisharinga kuri rukuta rwanjye rwa Facebook. Avugamo ibintu byinshi, avuga ngo yaba byashobokaga ko buri wese yumva amarangamutima y'undi, tukamenya ubwiza bw'ibiri mu mutima w'umwana, tukamuha tutamubarira, n'ibindi byinshi cyane. Lori
yarakoze cyane. Ubwo ngubwo dusa tuboneraho no kwibutsa abantu indirimbo y'uwitwa Gustave, uraza kuyumva ku musozo w'ikiganiro. Gustavo Ja Pepino. Malheureusement ntago ndongera kuganira nawe, uza kunyandikira unyibutse neza n'izina rya iriya ndirimbo, nibiri no kuri YouTube abantu bacu tuyibarangire bajye bajya kuyireba. Yes, kugira ngo nyine tumenye ese isi ishobora koko kugira amahoro. Iyo niyo ngingo rero tugiye kuba duheraho, tugiye kuba tureba ese birakwiriye ko dusengera amahoro ku isi. Hari abatabyiyumvisha, nanjye mu myemerere nahozemo, nabanjemo, nanyuzemo, kuko imyemerere nanyuzemo bura ni myinshi. Ngiye kuvuga ngo mu myemerere nanyuzemo harabonda nakomeretsa, ariko nanyuze mu myemerere myinshi. Navutse ndi umukatolike comme beaucoup d'entre vous. Hanyuma igihe kiragera nkajya nsura amatorero atandukanye, abarokore, abapantekote, abadive, epi nza kuba umuhamya wa Yehova. Niho namaze igihe kinini, ariko sinanabayewe kuko je n'ai pas été baptisé, kandi iyo utari baptisé ntabwo uri umuhamya. J'ai été intéressé pendant 10 ans, birangira ntabitanakomeje, nta nubwo nigeze mubwiriza. Ubwo nyine abantu bajya bimenya, gusa doctrine zabo ibyo bavuga byinshi nyine ndabyumva. Hanyuma nzi icyo bavuga ku bijyanye no gusabira isi amahoro. Ntago ricyo ndi buhite mperaho, ahubwo ndi buhite nkubaza ngo ese birakwiriye ko dusabira isi amahoro? Nawe uraza kumbwira hagati mu kiganiro, wenda nuba ucyumvise kiri, mbese uraza kutubwira wowe uko ubyumva. Ese birakwiriye ko isi tuyisabira amahoro? Muri ubwo buryo rero, kugira ngo iki kibazo ngisubize, nta nubwo rwose ndibwirirwa ngisubiza, kuko sinzi niba ndi buhite ngisubiza. Ndagisubiza nyuma cyane, ahubwo ndagira ngo wenda mbere yuko ngisubiza mbanze mbabwire ku kandi kanone nababwiye ushize. Nababwiye ni kandi hari igihe nzafata umwanya mbabwire ibyo mwajyaga mubamo, mwebwe muhora mushaka kurwanya buri kantu kose. Mbabwire ibintu mwajyaga mubamo mbigereranye n'ibirimo kubaho none, nibaze ngo amaherezo nayahe. Ndatanga urugero rw'akantu gatoya. Nigeze kuvuga ku bintu by'ukuntu nagiye gushaka akazi, bakatubwira ngo ntabwo turi presentable. Abantu benshi bashatse kubyumva nabi, bumva yuko hari wenda ari uburyo mfashe bwo kuvuga nabi leta iriho, ariko ntabwo ariko bimeze. Ntabwo ari bwo bwa mbere byari bimbaye bisa nabyo. Muri 92 cyangwa se na 3, ndabyibuka hari muri vacances, muri grande vacances, nk'uko uyu munsi ari turi grande vacances isa nkaho zatangiye. Abanyeshuri bacu byageze aho turabakira nyine bava mu ntara. Ndabyibuka ko hari mu mezi nkaya, ubwo nta nubwo ari ibanga, abantu benshi barabizi ko nakuriye hariya hafi ya wa Faisal, ku bitaro bya Faisal niho nakuriye. Ni naho iwacu nyine niho nzi, nubwo uyu munsi wenda bitagikunda ko mpaba. Ibitaro bya Faisal rero byagize gutya, byari byarubatswe, noneho biza kuzura. Bimaze kuzura, ubwo ababyubakaga bagombaga kubitanga, ariko muri uko kubitanga bakaba baragombaga kubanza kubikorera amasuku kugira ngo babone kubitanga nyine bisa neza. Nibwo wohereje umugabo witwaga Kaminuza, njye ni nabwo bwa mbere nari mubonye, bamwitaga Kaminuza. Aduteranyiriza ahantu mu kibuga muri parking, uyu munsi nyine hari parking. Arangije afata mikoro, ariko se yiri wafata mikoro, ntabwo twari benshi ku buryo ari gufata mikoro. Ndabyibutse neza nta mikoro yari afite, ahubwo yaravuze ati mwese uko muri hano, umuntu uzi yuko avuka mu majyaruguru, ariko ubwo ntabwo yavuze mu majyaruguru, Ruhengeri na Gisenyi mujye hari bagira uruhande. Arangije ati abasigaye mwitahire. Tutise tuzize iki? Nta kintu yadusobanuriye. Hari undi muntu waturutse hirya bamuhereje agapapuro kanditseho amazina y'abantu, nayo abarayasomye. Arangije nabo basanga babandi, twe dusigara aho ngaho nyine twamanjiriwe. Arangije arongera aravuga ati atoke atereka noneho ati ntanga amahirwe ya nyuma, ati ku bantu bishoboka ko
babona ayo mahirwe turishima turavuga tuti buriya tugiye kugira koko cyo gihe nyine hari muri vacances kandi baravuga ngo bari buze kujya bahemba 800 ku munsi 800 icyo gihe ari amafaranga menshi cyane ku buryo ni nkwago ibundi nka ariko se umunani yaba ari make 800 icyo gihe batubwiraga ko bazahemba abantu yari menshi reka mubwire ukuntu yari menshi ku buryo ndibuka ko hari umutante wanje umwe wakoreraga undi musaza wakoraga ibintu by'indabyo yahembwaga 250 francs urumva ayo mafaranga twagombaga guhembwa ku munsi umwe nubwo cyari kiraka kigiye gito nuvuga ngo ni inshuro 3 zirenga z'umushahara w'umuntu wahereye mu gitondo akageza saa 11 ahinga indabyo cyangwa se azitunganya zikorera aho urabyumva ni nkuko uyu munsi umufunda ahembwa 5 hanyuma bakakurangira ikiraka cyane uzahembwa 15000 ku munsi nawe byiyumvisha ariko nabwo yaba ari make ngari nka 15 ni make ubwo rero twarahagumye nyine turategeza ngo twumva ayo mahirwe agiye gutangwa ahita tubwira ati muri mwebwe umuntu uzi ko afite iwabo umuntu w'intera hamwe natera urutoki hejuru twese twararebanye urumva ntago twamubwiye ngo ntago twari kuzamura amaboko iwacu ntazihari icyo ni kimwe ahubwo uhita wumva hari ahantu utuzuye we uhita wumva hari ahantu utuzuye tuvuga uti byase bya bintu ariko ubwo mbibabwire gutyo ni ukuvuga ngo n'ubundi bazaga bavuga bati kavukire fata utwo wimuke urumva nawe ugasanga kugira ngo uzajye kwifatanya n'abo bantu birirwa bavuga ngo kavukire fata utwo wimuke ugasanga wabukoze wabugize utese ugasanga nubwo ari ngombwa cyane cyane ko njyewe buriya wenda nanababwiye muri make y'uwondi we guhera muri za 91 na 2 nari naramaze kubwirwa kwa kunda abantu bagenda babwiriza inzu ku nzu n'inzu ko ibintu bya politike rwose atari byiza ko ibyiza atarukwa ko ibyiza rukutabijyamo ku buryo twahise twumva nyine amahirwe twari twizeye aratakaye basi nyine habura n'umwe uzamura urutoki n'ubu nakubwira imiryango twari turi kumwe umwe ku wundi ariko wenda sinangombwa ko mbavuga hanyuma nyine ubwo buri wese twasohotse urusorongo tuvuga tuti nyine ubwo ngubwo amahirwe turayabuze tubuze kuba tuvuka muri kiriya gice yaravuze ndibuka neza yaravuze ngo niba uzi ko ufite musaza wawe w'intera hamwe niba uzi ko ufite muramu wawe w'intera hamwe cyangwa se ukaba ufite nyokorome so wanyu nyoko wanyu nyogosenge kuko n'abagore tubafitemo ko nuko yabivugaga ngo kaminuza uzamura urutoki urushyire hejuru unatubwira uwo muntu twumve niba azwi muri segiteri cyangwa se twumve niba azwi muri serire nikuko icyo gihe babyitaga umurenge n'akagari niko byitwaga uzamura ukuboko tuguha akazi twaravuze tuti nyine bwari ntabyo kandi no kuvuga ngo wahitaga wemera ukumva ni n'uburenganzira bwe kubavuga gutyo ugahita unavuga uti rwose ahubwo wanze ari amakosa yanjye kuba muri famiye yacu twega tutajya twitabira ndavugisha ukuri narababwenge nta hantu mbogamiye ndumva uwo muntu ni ukuvuga ngo ukurikije ubwenge bwari icyo gihe wahitaga wumva hari ukuntu tuzuyemo ariko hari igihe ndeba ibintu birimo kubaho kuri ubu nabwo tuvugana rimwe rita ry'umunwa ridahishahisha n'icyo gihe rero niko byari bimeze ntituzajye dupfa ubusa ngo nimvuga bamwe ngo uhite wumva ko mpagaraye ku ruhande rwawe ntabwo ariko bimeze ivangura ryabaye icyo gihe kandi icyo gihe nyine ukurikije n'ukuntu ubwenge bwari bumeze na internet yari iriho nta buryo bwo kubyamagana naki twarabyakiriye turabyumva turumirwa birangije biraduturikana 94 urumva ariko uyu munsi ntabwo ntekereza yuko noneho twakagombye gukomeza kurebera ibijya gusa nabyo ariko bigenda n'ubundi tukabirebera kuko mu by'ukuri ibi ngibi impamvu mba mbivuga niki nuko biza bikurikiranye bijya gusa ariko nuko gusa byahinduye uruhande mu kanya bikabiri iburyo mu kandi kanya bikabiri ibumoso tukareba gutya hanyuma
tukumva nta n'ikintu binatubwiye, ariko mu by'ukuri siko byakagombye kumera. Icyo gihe batwimye icyo kiraka cy'amafaranga 800, inari kuguramo amakaye nk'icumi, nkaguramo n'inkweto nzajyana ku ishuri mu kwa 9, nkaguramo wenda nkaguramo no mu rugo ibyo kurya. Ariko icyo gihe ni ukuvuga ngo kuba iwacu nta muntu w'intera hamwe wari uhari, ayo mahirwe narayabuze. Uyu munsi rero nabwo mbivugisha ukuri, niba kugira ngo dusangire ku byiza by'igihugu hari ikintu banza kunsaba wenda ukambwira uti ugomba kuba umeze gutya na gutya na gutya, reka ntange urugero rw'ikintu wenda tuvuge. His Excellence atangije Girinka n'urugero, mudusanze muri quartier, muje kureba abantu bose babakene bahari kugira ngo umuntu wese abashe korozwa, ariko hagendewe ku bintu ubona bitaza kuza guhura na bwa bukene, sibyo? Ni ikibazo. Mu kandi kanya baravuze bati education pour tous, hanyuma bagiye mu mibare, barakoze baranditse, bakoze amakritere, biraje biguye ku mwana runaka ngo ntabwo agomba kwiga kubera yuko ibyo bintu ni ibiki. Urumva bijya gusa, ikiba gitandukanye gusa no kumenya ngo biri mu ruhande urunguru noneho byabogamiye muri uru ruhande, ariko bijya gusa. Rero gusabira isi amahoro, wenda reka manzana nasubiza umuntu umwe wanyandikiye akambwira ngo wenda ngo baguteye ubwoba. Ahubwo utagize ubwoba waba uri muzima. Ntabwo ndi igipfamutima, sibyo? Utagize ubwoba uri igipfamutima kandi sindi igipfamutima. Ubwoba wabugira nawe ubonye ukuntu ibintu biba bimeze, ukareba ukuntu biva bikajya, ukitegereza neza ibirimo kugukorerwa, ugahita ubona hari abantu batagitinyuka kukuvugisha, ukabona arabusigaye uhamagara bakagukupa, ukabona arabusigaye ujya kureba ukabona ntibashaka no ni gute se utagira ubwoba? Ubwoba narabugize nyine, ariko ntabwo nabugize kuko hari wabunteye directement, ahubwo kwa kundi ujya kubona nyine ukibona, sibyo? Usigaye wenyine mu kibuga, nta muntu ukiguha ijambo, baraguhaye akato. Guterwa ubwoba kubera ko nyine gahunda bari gahunda. Ariko navuga ngo mu ijuru hari Imana uko byagenda kose. Wantera ubwoba, wampeza, wampakato, wanshyira hariya, wamvuga ibyo wishakira, cyangwa se ntunabimvuga ukicecekera, cyangwa se ukanshyira ku rutonde, abashinzwe gushyira abantu ku rutonde, cyangwa se ukajya ugenda ukavuga uti uyu mugore nawe yaje, mutega amatwi mwumve ibyo arimo kuvuga. Uyu munsi ndavuga nyine ibyo ntashobora kuvuga 93, uyu munsi ndabivuga. Ariko noneho kubivuga, urabivuga ukabivuga wikandagira. Kubera iki? Hari umuryango n'inshuti n'abavandimwe bakubwira bati nyamuneka garukiriza aho ngaho, tugufitiye impungenge gutya na gutya, reba kanaka, ese kubona byabagendekeye kuri ya none nawe byazakugendekera gutyo. Uwo muntu aba afite rezo, ntabwo aba bikubwiye kwanga ku ruhande rumwe, ntabwo aba bikubwiye kwanga, ntabwo aba bikubwiye kubera yuko abogamiye ku ruhande urwo ari rwo rwose, ntabwo aba bikubwiye kubera yuko ari wa wundi uje kugutera ubwoba ngo ntiwongere kuvuga. Uwo nguwo we rwose burya utanamwumviye waba uri igipfu, waba uri umupfapfa, sibyo? Ku ruhande rumwe rero navuga ko numviye bene abo bantu bambwira bati nyamuneka mugwiza, turagukunda, ibyo bintu bireke, ibyo bintu byihorere. Ako plus ubyihorera, plus uba muri silence, plus noneho urushaho kujya habi. Ese ni gute waba ahantu udashobora kubona n'isoko na rimwe rigufasha kugira ngo ubuzima bwawe bukomeze? Ndababwiza ukuri, reka nze mbibabwiye noneho n'umunabimenye. Muribuka ikiganiro nakoze nkavuga kuri Idamange. Ikiganiro ndagikoze, hari ahantu hari ikintu kibi nahavuze koko,
ariko ndajya kuganira n'umuntu namubwira I can turashaka kwamamaza n'ibiki yakubita ijisho kuri kuko urumva YouTube yo igiye gushyiraho ibiganiro ikwereka icyarebwe kurusha ibindi bagahita babona cya kiganiro cyarebwe kurusha ibindi. Ubwo uwo muntu atiriwe anafungura kiriya kiganiro ahita avuga ati wakoze ikiganiro kuri uno muntu kirebwa n'abantu gutya na gutya na gutya, igendere ndabona igendere tuzavugana, uwo nitwongera kuvugana. Ubwo se aho utagira ubwoba ni hari utuntu abantu babamo ugahita uvuga uti hano hantu mwiriye kugira impungenge kandi utazigize waba utari muzima, ugahitamo kwirepuriyaho gatoya da, kuko abantu bose barashaka kukubona nk'uwo bakoresha, barashaka kukubona nk'uwo bakorera se cyangwa ubafasha, ibyo uvuga birabafavoriza, bagahita babisamira hejuru. Ntabwo ndi umupoza kimwe nk'uko ntahegamiye ku butegetsi bwa hano, never. Byose nta namwe ntabwo nteganya kwiyamamaza mu matora, ntabwo nteganya gusaba umwanya mu badepite, ntabwo nteganya gusaba umwanya wo kuba ministre, ntabwo ayo mahirwe nayagize yo kwiga yanyagira ngo ntabwo mwari kunyira. Tujye tubibwizanya ukuri, Imana irareba ikabona ibizaguruka ikabyima amababa ku ruhande rumwe, cyangwa wenda mba narapfuye icyo gihe 93 94 wenda baba baravuze bati nguyu nawe ari mu baturwanya reka dukureho umwanda, ariko n'ubundi ntabwo bivuze yuko bitageragejwe, nubwo mba ntashaka kubitindaho cyane, nkahitamo kuvuga tout simplement. Ariko ubwo nabangiye gushinja abantu ntari bugarure, nabangiye gushinja ibintu ntari bugarure ngo nshyire hariya byerekane neza, no, nta n'impamvu. Kandi mu buzima tujye tubaho tunababarira, tujye tubaho tubabarira, nitubabarira tunibagirwe nk'uko Imana iyo ibigenza. Imana itubabariye ntabwo ijye tugumishirizaho akanyundo ngo twibutse ko kakomanga ngo twibutse ko twakosheje. Urababarira n'ibyo. Wenda mbere yuko mva kuri iki ngiki cyo kuvuga ngo ese baguteye ubwoba, reka nsoreze kuri aka kantu ko gusabira isi amahoro. Gusabira isi amahoro nje mbona ari ngombwa. Uti kubera iki? Impamvu mbona ari ngombwa nuko baravuga ngo Imana ngo yarekuriye shitani ku isi ngo kugira ngo shitani aze kubabaza isi. Biriya bintu nge ntabwo mbyemera, ahubwo nge mbona ko inkozi z'ibibi plus zigenda ziganza abantu bafite imigambi myiza, bafite ibitekerezo byiza, bafite ibitekerezo byakubaka isi, plus isi ibura amahoro. Rero impamvu gusabira isi amahoro nge mbona ari ngombwa nuko igihe isi yagira amahoro, ubwami bw'Imana bwaba buganje hano ku isi. Ariko igihe isi yakomeza kubaho idafite amahoro, ubwo byaba bisobanuye yuko umwanzi Satani yigaruriye isi, noneho asa nkaho yayihawemo rugari. Kuyimuhamo rugari rero bituruka kuri njyewe, bigaturuka no kuri wowe uri kundeba. Urahitamo, ese turahisi amahoro, turayisabira amahoro. Atari ugusabira isi amahoro gusa, ahubwo ari ugukora ibikorwa bituma isi igira amahoro, njyewe nawe cyangwa se wowe nanjye. Nsije ko buriya ngeze mbisobanura, niyo mpamvu abarasitaho bavuga ngo you and I, bakavuga I and I. Burya wowe uri nje nanjye ndi wowe. Ese dushobora gusabira isi amahoro? Ese dusabira isi amahoro twaba turi mu murongo mubi? Ibyo ngibyo hari bamwe mu banyamadini batabyiyumvisha, bavuga bati isi igiye kurangira, tugomba kuyireka ikarangira, twebwe tugahita twigira mu ijuru. Hari abavuga ko bazigira mu ijuru, hari abavuga ko bazigira muri paradizo, hari abavuga ko bazajya kuruhukira isabato mu kirere, hanyuma ngo isi kabanze gatunganywa, bavuga byinshi. Ariko kuri nge mbona ko ubu nona
birashoboka ko twasabira isi amahoro kandi isi ikayabona. Pourquoi? Parce que bitangirira kuri wowe bigatangirira kuri njyewe. Sibyo? Nukuvuga ngo dushaka gukora ibikorwa bituma tugamburuza inkozi z'ibibi zishaka kurimbura isi. Ariko niturekera tukavuga ngo isi igomba kurimbuka, hari n'abantu ubona bafite ubutumwa bumeze nkaho bwaturutse ku murimbuzi, ubutumwa bubwira abantu ko isi igiye kurimbuka kandi ko isi igiye kubona isomo, kandi noneho ntibanatinya no kuvuga ngo n'u Rwanda rugiye kubona isomo. Ese bavandi kambabazi, hari igihe twavugaga ngo u Rwanda n'isi, u Rwanda n'isi, abantu bagahita bavuga ngo muribona, ngo muribonekeza, ngo mwaribonye, ngo abanyarwanda mwibonye miki. Ariko uyu munsi iyo utangiye kuvuga ngo u Rwanda rufite umwihariko muri buno butumwa bwagenewe isi, bitankureba nkagucishamo ijisho, ngucishamo ijisho, kuko ibintu ubuvuze ni ukuvuga ngo biba bivuguruje bya bindi by'ubushize. Igihe nakubwira ngo u Rwanda n'isi ugahita untwama ukancecekesha. U Rwanda n'isi, kandi u Rwanda uburyo ari isi mugiye kubibona noneho uburyo u Rwanda ari isi. Imbuto nziza ibiba amahoro izava mu Rwanda, izamuke ikwira isi yose, icyari intambara gishyirweho akadomo mu bireba. Ibi ngibi ndabivuga ugahita uvuga ngo uri hase ngo ngurase ngo karase ngo nagaki nguriya ngarabivuga nkande. Ndabivuga nkande, ndabivuga nk'umwana w'Imana y'ukuri, apana wa undi apana umwana wa y'Amana babazanira y'ibihombo, imwe yirirwa y'ibigombero. Y'Amana ivuga uko babanje kubahereza amafaranga. Ndabivuga nk'umwana w'Imana wahawe ubwo butumwa, jewe ndabufite ko ubutumwa bw'amahoro, amahoro agomba gusabira isi. Ugomba kuva hano muri kano kadomo kitwa Rwanda. Hano niho wagomba kuva umusemburo uzakwiragira, uzakwira isi yose. Byaba nkiri muri ubu buzima, byaba ntakiri muri ubu buzima, ariko imbuto y'amahoro izahumbikirwa mu Rwanda gutyo. Izahumbikirwa mu Rwanda gutyo, ingemwe zikwira isi yose. Kuko igihe cyageze umuhanuzi akicwa ataratanga intsinzi. Hari igihe umuhanuzi yicwaga ataratanga intsinzi, agahanura akavuga, yarangiza akicwa ataratanga intsinzi. Mwarakosheje, nanjye narakosheje, twarakosheje. Reka ne kuvuga ngo twarakosheje, kuko twagiye dukura ijambo mu kanwa k'umuhanuzi atari yatanga intsinzi. Abigize abahanuzi ngo bukuri barahagarara ngo abuzukuru b'amagane ngo bahagurutse. Ariko we, ibintu murimo murabizi, umuntu wese kuri ino si azakizwa n'igiti cyameze ahavuka. Nta muntu n'umwe uzakizwa n'igiti yakuriwe ahandi, ntibibaho. Nta muntu n'umwe uzakizwa no kujya kubingurukira ku muco w'abandi. Umuntu wese azakizwa n'umuco we. Ibyo ngibyo si nyenyine ubyemeza, na UNESCO irabyemeza muri convention ya 2005 nyiraho. Nta gihugu na kimwe, nta shyanga na rimwe rishobora gutera imbere ritishingikirije ku muco waryo. Ibyo ngibyo ni ibintu n'abanyabwenge bose bazi kandi bidashidikanywaho. Ariko buri muntu abashaka gukora ibyo, buri muntu abashaka kuvuga ibyo. Ndababwiye ngo imbuto y'amahoro yo ku isi izahumbikirwa mu Rwanda. Hari amagambo nkoresheje atumvikana, hari amagambo yo kuzimiza mvuze atumvikana, hari amagambo mvuze mabi, hari umuntu ntutse. Mubabarire abantu, mutanga amahoro, muhana amahoro. Hari abahoze arimo kumbwira ngo je rêve, ngo nahoze ndota. Niba warose fine, warose, mais malheureusement abantu barashaka kwihugiraho. Buri muntu arashaka gukwega yishyira. Ukwega ibiki? Urakurura ibiki kubyukurura? Ejo nejo bundi kuwakuruye yakuruye akabisiga agatwara ubusa. Twese dusohoka mu nda y'isi twambaye ubusa. Nta n'umwe usohoka mu nda y'isi afite ikintu azanye. Ko ni nako bizagenda no kujyanwa mu butaka.
nubwo hari abagiye bahambanwa imitungo myinshi nka ba farawo bakagenda bahambana amazahabu n'ibiki n'ibikombe, hari naho bahambanaga hano mu Rwanda ngo bajyaga umuntu yapfa bakamwicira abagaragu nk'abangaye bo kujya kumuherekezayo ikuzimu, ariko bizarangira ujyanye ubusa. Ibyo ukurura wishyira, ibyo ukurura wumva ko bigomba kuba ibyawe, bakagombye kumenya ko byose nta na kimwe uzasubiranayo, ugaha abandi amahoro nawe ubwawe ukagiha. Ntabwo ari amarangamutima gusa, hano hariho ibintu byinshi. Uyu munsi aba ari kuwa gatandatu, niba mwabonye ukuntu nikoreye agasatsi. Hasigaye rero kureba ku kintu kijyanye n'umuti wacu. Uyu munsi turaza kureba ku kantu bita detox, n'akantu ko kunywa ushobora gutegura un certain samedi ou un certain dimanche, wiriwe mu rugo wishakira kwirwanaho kugira ngo mu mubiri wawe hamere neza, kugira ngo turyohe imbere n'inyuma byose. Aka ngaka gutya mukabona ni umutobe w'imbuto zitwa roselle, abandi bazita bisap, abandi bazimenyereye ku izina rya hibiscus. Uko muyireba gutya harimo nashyizemo ibintu bitandukanye, ni ukuvuga ngo harimo umwenya, harimo icyatsi cyitwa umwenya, abandi bawita tursi cyangwa se nanone basilic sacre, ni umwenya nyine. Hanyuma hakabamo izo mbuto izi ndabyo bazita roselle cyangwa se bisap cyangwa nanone hibiscus. Ikindi kirimo na gace gato k'akayiko ka poivre noir cyangwa black pepper, mu kinyarwanda ntago nzi izina ryayo ariko mu giswahili bayita pilipili manga. Hanyuma harimo na persil nayishyizemo. Ikindi nibuka nashyizemo ni agace gatoya nasekuriyemo, dore ngutu turagaragara, ni agace gatoya ka tangawizi nafashe inshyiramo kugira ngo nongere impumuro. Iki kinyobwa rero ukuntu ugikora, ibyo byose nkubwiye uraza no kubibona muri description cyangwa se description. Ukuntu ubikora, urabifata byose ukabiteranyiriza muri iyi jug, hanyuma ukongeramo amazi atetse cyangwa se nanone amazi atetse nyine yabirinduye cyane. Hano nge niko nabigenje. Ahandi nanone ushaka kubifata ukabishyira mu isafuriya, hanyuma ukongeramo amazi ukuye kuri dispenser. Ari amazi ntabwo ngenda mvuga amazina yari amazi, hano tugira amazi atandukanye, abantu bagira ama dispenser mu nzu zabo barabizi, mugira ibintu by'ibicupa biba birimo amazi. Ari amazi niyo ugomba gutekesha uno muti, bitise ukavomayo kuri robine ariko ukayateka mbere. Hanyuma ushobora no kuvoma amazi y'isoko, l'eau de source, niba muri hafi y'amazi ukavoma amazi y'isoko ariko ukabanza ukayateka. Ubwo nge niyo mpamvu mba nabanje nkayateka, yamara gushya hanyuma nkaza kuyasuka kuri bino byatsi biri mu ijage. Apana kubitogosa nta kibazo nabyo, biterwa n'icyo ushaka. Nge mpitamo kubiteka gutya. Nkuko mubibona rero hano tumaze kuyungurura te à la roselle yacu, tumaze kuyiyungurura. Twongeyemo ubuki, kuko hano nabyujuje cyane, reka ngabanyeho. Twongeyemo rero ubuki bw'umwimerere kugira ngo bizane kandi karyohe karenzeho, kuko hari igihe wumva ari amazi nyine aho ngaho. Ariko nko ku bantu bafite ikibazo cy'umubyibuho ukabije, byaba byiza batongeyemo ubuki. Ikindi kintu tugiye gushyiramo ni kano bakita huile essentielle, essential oil, kitwa rose, ariko ni facultatif, ntabwo ari ngombwa buri gihe. Gusa numvise n'ukuntu karahumura, ukumva birahumura cyane nk'amavuta yo kwisiga, ku buryo ushatse wakongeramo cyangwa se ntiwongeremo, si ngombwa. Ubundi kongerwa cyane nko ku mavuta yo kwisiga. Ikindi nabonye gakora cyiza cyane
no kuvura nk'ahantu hakomeretse cyangwa se kugabanya amabara ku mubiri wenda hari nihashira igihe kinini akanavaho. Ntabwo ngiye kwita nkongeramo, gusa nyine hari abakongeramo kubera ko rose ni uburyo bwo kongera flavor cyangwa se ni flavor ni arome, ni ukongeramo arome ariko ntabwo ari ngombwa cyane. Ubwo rero hano tugiye kuba turyoherwa. Twaganiriye ku bintu bitandukanye, twarebye niba bikwiriye yuko dusabira amahoro isi. Ibyo ngibyo icyo gisubizo icyo kibazo twagishubije. Ikindi twarebye ku byabagaho kera nyine ubuzima. Ubutaha tuzabaganirira ku nteruro yabaga yanditse hejuru y'ikibaho cya mwarimu muri za 92. Nzayibaganirizaho iyo nteruro. Abayibuka muze kumbwira niba muyibuka, mubimbwire muri commentaire ni iyihe nteruro yabaga yanditse hejuru y'ikibaho cya mwarimu muri za 90, 91, 92 gutyo. Iyo nteruro yabaga ivuga iki? Iyo nteruro yari ihanditse kubera iki? Iyo nteruro bisobanuye iki ubigereranyije n'ibiriho none? Ibyo bintu ni by'ubutaha tuzaganiraho. Hanyuma ubundi turebe koko niba abantu bakwiriye guhana amahoro, cyangwa se niba gutanga amahoro koko bikenewe, ndetse no kuyasengera bikenewe. Nabibabwiye nta hantu mbogamiye. Shyigikiye ko ikiremwa muntu ku isi hose kibaho mu mahoro, abantu bakabaho bahana amahoro. Ibyo nibyo nshyigikiye. Ntabwo nshyigikiye uruhande urwo ari rwo rwose mu byo ntekereza, mu byo mvuga, mu byo niyifuriza, no mu byo nifuriza umuryango wanjye, no mu byo nifuriza igihugu cyanjye, no mu byo nifuriza abantu bose uyu munsi n'ejo hazaza. Nifuza ko indyane nkuko abavandimwe b'abarundi bazita, nifuza ko indyane zarangira burundu, zikarangira burundu. Apana kuvuga ngo n'ejo byagaruka, n'ejo undi byagaruka. Mu kanya ntoze ndi kureba ikiganiro cyatanzwe n'umugabo w'umunyamurenge. Murabizi nabo hari igihe nyangira gutya nkabavugaho kuko nabo ndabakunda kandi cyane. Ntabwo ndi bubivugaho ikintu kinini hari nareba icyo kiganiro cyose. Ni channel yitwa One Africa sinibuka neza ntaza kubi One Africa Nation. Iyo channel sinibuka neza ukuntu yitwa, ariko harimo Africa na One, tangiza rimwe Africa, bintu nk'ibyo. No kuvuga ngo ni iki kizatuma abanyafrika baba umwe, bakaba umwe, hahandi nibiba ngombwa n'imipaka tuzayikuraho, izavaho abantu bose bakajya bagendererana nk'uko uyu munsi Burayi bimeze. Abantu bakagira bafite uburayi bumwe, umwe akajya mu gihugu cy'undi natishisha, undi akajya mu gihugu cy'undi atishisha. Ariko wagera muri Afurika ugasanga twirirwa turyana. Ni ibintu rero bitangira, navuga ko barabidecentraliza, bafite uburyo babidecentraliza, ariko ntabwo tugomba kubemerera. Ni ukuvuga ngo nk'uko ubona nyine iyo dushaka ko gahunda runaka yubahirizwa mu gihugu hose, bitangirira mu isibo, bikazamuka bikajya ku mudugudu, bikajya ku kagari, bikajya ku murenge, bikajya ku karere, bikagera ku mujyi, bikagera mu gihugu hose. N'injyane niko zimeze. Ni ukuvuga ngo bantu badutatanya mu by'ukuri uyu munsi ntacyemera yuko aribo babifitemo uruhare runini, kuko natwe ubwacu ntitwiyorohera. Bakora ku buryo no muri buri gihugu unité ibitoroshye. Unité ndavuga unité, donc ubumwe bw'abanyarwanda, ubumwe bw'abakongomani, ubumwe bw'abarundi, ubumwe bw'abatanzania, ubumwe bw'abaganda, ubumwe bw'abanyabene, ubumwe bw'abakamerune, ubumwe ugasanga buragoye. Hari ibihugu ugeramo. Bushize ndimo kuganira n'umushuti wanjye ukomoka muri Kenya, ambwira ukuntu ho babyeruye ku buryo hari igice udashobora gupfa kubonamo akazi. Iyo uhageze ugasanga harayobora uyu nguyu, ubwo ukaba utarimo mu gice cyabo, ubwo urabizi neza uhita wibwiriza ugakomeza. Ibyo ni ibiki? Kuki namenya ko kano gace runaka karimo uyu, nkaba ngomba kwibwiriza sinirirwe nanahatanga demande d'emploi?
sinirwe na applyinga kuko mbizi neza ko ntako nabona bo nukuvuga ngo bariruye kandi na hano nuko bamushaka kubihisha ariko buri ibuye ryagaragaye ntiribarikisha isuka tugiye dushyira ku murongo ukagenda uvuga ntiduceceke tukabivuga même si wenda n'uwabikoza yaba atiteguye kubikosora ariko bikavugwa kuko guceceka twabonye inyungu yabyo twabonye inyungu yo guceceka kubera iki umuntu wese ahora gukanga kumvisha yuko ubwo uvuze urapfa why impamvu ni ukubera ko iyo uvuze nyine yego nyine uhinduka igitotsi ku rundi ruhande ukagaragara nk'umwiyahuzi ariko ku rundi ruhande mbona ko gupfa utavuze nibyo bibi gupfa utavuze ubwo ni ukuvuga ngo uba wabyemeye wemeye gupfa nyine ariko ntabwo ariko bikwiriye kumera ugasanga rero ubu noneho nahoze numva bavuga ko mu Burundi bagiye kubikora ku buryo ibintu byo kurefera ku moko batazongera kubikora byashoboka yuko ibyo bintu babibamo batarefera ku moko no ku bice no ku biki ariko ntibizaba impamvu yo kuvuga ko mu by'ukuri nta bihari kandi bihari findi ubundi burya irutwa na sararoga findi irutwa na sararoga tukabwizanya ukuri tukabwizanya ko ibyo bintu bihari tukabwirana yuko bidakwiriye kuba imbogamizi ngo niba hari serivisi nshaka ahantu unkumire kubera ko ntari uwo mu gice cyawe kubera ko ntari uwo mu gice cya mwene wanyu kubera ko nta wanyohereje kubera ko nta wamvuganiye unkumire no cyangwa se nanone ukankumira ubikurikije ariko mu by'ukuri warangije kunyumvisha ko mu by'ukuri bidahari turaziranye hanyuma niyame n'abandi bantu numva nabishatse sinabibona ngo bafate ibintu navuze bakagenda bacamo uduce bagashyira ahantu nababwiye nta mbogamiye na hamwe nubwo umuryango wanjye inshuti zanjye abankunda bangirira impungenge ariko nababwira ngo nta hantu na hamwe mbogamiye ntabwo nshaka kugira ahantu na hamwe mbogamira ntabwo nshaka kwitwa hano cyangwa hariya mpagazemo hagati ariko hari igihe ubona bimaze kurenga karimbi hari igihe uceceka ugaceceka kumva noneho bimeze nk'aho birimo kukuniga byanze bikunze ugomba ubiruke kuki ariko buri gihe abantu bahora bumva bagomba guhohotera abandi uramuhohotera umuhora aho yaturutse uramuhohotera umuhora aho yakuriye uramuhohotera umuhora uko asa isura uramuhohotera umuhora umuryango avukamo urishyira hejuru kubera yuko wumva ufite isumbwe ku bandi kubera iki ko ejo n'ejo bundi kino gitaka kizadupfundikira kino gitaka iki ngiki dukandagiyeho hari igihe kizasama kitubike uko byagenda kose uwo uri we wese yaba rero twajyaga tumenya yuko igihe kigera igitaka kikatubika twakoroherana kuko nta n'umwe kuri ino si uzahaba imyaka irenga 100 abana bavuga imyaka 100 iramvuga irakomeye mugani wa musore nta n'umwe uzahaba imyaka irenga 100 mushatse mwareka tukoroherana mushatse mwashyira agapirasi buri wese akoroherana na mugenzi we ariko rero abatiteguye koroherana nyine bahita bakubonamo haduye ariko I'm not haduye ahubwo ndi inshuti yawe kubera ko yo ntaba inshuti yawe nari kuba nkubeshya nkagushyeshyenga ni ukuri rwose ibyo ukora ni byiza ni ukuri rwose ibyo uvuga byose ni byiza 100% ni ukuri rwose nta kibazo ibintu byose ni uburyohe ibintu byose ni byiza ejo bikaguturikana utarigeze umenya yuko byari kuguturikana byiza nuko nakubwira hakiri kare bavuga ngo nukomeza gutyo ça va exploser sur toi kandi ntabwo uzavuga ngo ntabwo nabimenye ntabwo uzavuga ngo hari abajyaga bivugishwa cyane ukuri baratubeshye baradushutse baratubwiye ngo nimugende mugire gutya na gutya 2021 tu ne vas pas t'excuser comme ça 2021 tu ne vas pas avoir des excuses. Et puis, l'homme averti en vaut 2.
L'homme averti en vaut 2 ou 3 ou 4 ou 5 ou 6 simbizi. Gusa ubimenye ko uri we wese umva ugomba gukandamiza abandi ugendeye ku gihagararo umva uhagazemo, ukumva ugomba gukandamiza abandi ukurikije amateka yawe yakahise, ukumva ugomba kubwira abandi yuko ntacyo bamaze kubera yuko mutakomotse hamwe, mutakuriye hamwe, mutasangiye bimwe, mutariye bimwe, mutize hamwe, mutavuze ururimi rumwe muri za ndimi mwagiye muvugira iriya cyangwa n'uzo twasigaye tuvugana hano. Bizakubaho kandi ntuzavuge ko utaburiwe. Ureka abantu birirwa uzi co ndico, harya abandi ngo muracyabivuga ngo uzi co ndico. Mwitonde rero, mwitonde. Je ntabwo nzabarira ururimi, nta nubwo nzabahereza. Hanyuma mbere yuko nsoza ndashimira mwese mukurikira ibiganiro byanjye, nukuri abantu mufata umwanya mukareba ibiganiro kuri channel ya Ican TV, muraba umugisha kuri nge, muraba agaciro, nukuri Imana ibahera umugisha kubera ko ni mwege mutumana n'uyu munsi nkibasha kugutera kuka. Mutabirebye bura nimwe mutuma nkibasha gutera kuka. Hanyuma uyu munsi ni tariki 3 z'ukwezi kwa gatandatu, sinatangiye mbibabwira, ni tariki umuvandimwe wanjye nagiraga umwe rukumbi yavukagaho. Ngo nukuvuga ngo ni anniversaire ye, ariko nyine uyu munsi ari kuba ari muri 30, sinibuka neza. Ntabwo nibuka neza ariko ni 30 na. Urumva ko yarakenyutse mu by'ukuri, yarakenyutse, ariko ndashima Imana ko kuva apfuye kugeza uyu munsi, kuva avuye muri ubu buzima nyine kugeza uyu munsi ndacyari kumwe n'abana be kandi tubayeho buryo nkuko Imana ibishaka. Donc Imana irabikora, Imana iradushyigikira, nkabona ibintu biragenda neza, ibibazo bikavuka bigakemuka nuko. Ndishimye rero, ntabwo navuga ngo ndababaye, ndishimye kuko mu ijuru hari Imana ikora ibintu byose, ibasha gukemura ibibazo. Muhumure ntawe ncecekesheje, ntawe nacecekeshejwe n'ibyo mbona nyine ubwo, cyangwa se naracecekeshejwe indirectement nkaba ntabizi, ariko directement ngo umuntu azambwira ati ceceka ntuzongere kuvuga, ntabyo nzi. Yahera hese ahubwo bakabaye bampemba, nk'abari abafite komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge bakabaye bampemba, abafite umuco nyarwanda mu nshingano bakabaye bampemba, abateza imbere ubukerarugendo bakabaye bampemba, abashaka guteza imbere ubuhinzi bw'ibintu bidasanzwe mu Rwanda bakabaye bampemba. Sinumva ngiye ikintu babancecekeshamo, ntabwo nakabaye ntekereza ngo kuki ahubwo buretse ngiye guhaguruka njya gukomangayo. Yego da, ko bimeze. Niba umunyamahanga ndeba yabona channel yanjye akareba akabona hari ifoto ya Diamond akigirira ubwoba, abo turi kumwanga bakagombye kuba babumva neza ibyo mvuga hanyuma bakanshyigikira. Mwakagombye kuba mwumva ibyo mvuga hanyuma mukanshyigikira. Humura rero wowe ukeka ko bancecekesheje n'ukuri ndaguhakaniye, kandi simbihaka. Iyo biba bihari nari kubikubwira, nabiguhishira ikizi. Ere guhishira umuroza akakumara ku rubyaro, nta mpamvu yo kumuhishira. Iyo haba hari umuntu wambwiye ati ceceka, mba naracecetse. Gusa icyo nabashije kubona ni uguhezwa kuri aho ngaho nyine. Ukabona umuntu ntagishaka kwitaba, ukabona umuntu ntagishaka kuvugisha, ukabona umuntu ntagishaka ko mugirana ahantu umuntu ahurira, arakwikanga. Ariko rero simbarenganye, erega yagukanze ntibinturo ko mu Kinyarwanda bavuga. Moi je suis rwandaise. Je suis rwandaise et je suis fière d'être rwandaise. I am proud. Nikundira igihugu cyanjye, nta gahunda mfite yo kuvuga ngo nagihunga. Niyo mpamvu mba numva cyakagombye kugira amahoro ashoboka, cyane cyane umutekano wo tuwizezwa, twakagombye no kugiramo amahoro. Hanyuma mukomeze mwirinde corona nyamuneka.